Nyuma ubu ni ubutumwa ngiye kugezaho umubyeyi bamuntumyeho. Rero icyo nza kubasaba ni ukuntiza amatwi, ndetse amashyi n'impundu tukaza kubimuhundagazaho mu gihe ndi bube ndi kubagezaho ubu butumwa Nyirambanje inka yampaye ndetse na Murenzi. Bambwiye ngo Muyomba wabaye umuyoboro mu nzira zose, yaba ari ukuyobora abantu ku yo Nyagasani, no mu muryango ntawe utakwiyambaza, uri umuyumbo uruyange rwose rwiyegamije. Bambwiye ngo bagize ngo bakuvuge ntibabona aho bahera, ngo amagambo yababana makeya, kuko Ikinyarwanda ntibakibona kukwandikaho, byabasaba kujya ku ruganda bakagura amakayi n'amakaramu bakandika, ariko ibyo byose nabyo byaba iby'ubusa, kuko ntibyasobanura ineza n'ubuntu bikuranga. Ibyo nanjye byateye guhagarara nk'impara mu mpango yanjye ngo mbivugire impamo, mbwira uti watanze impumeko ya mpore yabahojeje amarira ubwo bari babuze amararo, umwanzi yenda kubagira amarariro, ngo impuruza yakugezeho muri wa mutima wawe wuzuye impuhwe ubura amahwemo, ngo ubasanganize intamirizo ya mpore. Mubyeyi mwiza warakoze, ngo niwe mpanga y'imbabazi wabahoreje imvune, ngo niwe bahamagara ukabaha impanuro udasize iby'impanda ijya mu ijuru, ukaba ishusho y'urukundo rudashidikanwaho, ngo naho bo bagushamikiyeho nk'amashami y'umutagara. Ishusho y'ineza niyo ikuranga, ngo 98 wabakuye ikibungo ubajyana ibyumba, ubakamira izidateka, ubaha gushinga barashimangira, bishima ubutishisha, bashisha ubudashishira. Mubyeyi mwiza warakoze, nubwo atari hano ariko yambwiye ngo ubu butumwa mbukugezeho, warakoze cyane, ineza yawe arayizirikana, aho wamusubije mu ishuri imyaka yaramusize, ukamukamira umwuga udashira kugeza n'uyu munsi akaba akiwugenderaho. Mubyeyi warakoze, nimunyemerere tumuha amashyi na za mpundu nahoze numva.